Cyanyuze mu mwoyo. Byagiye kujya biri kugwira kubera ko wabaye imanirwa ntuzane umuhozi. Ahubwo se ugira ngo ibyangu byose ni wowe ndakubona. Rero nabyo urabikora ryari? Inde? Wowe. Kino gitajya ngo bakita ngo iki? Bakita ngo Cinderella. Ngo singo. Ariko kera umenye iwanyu wararaga no mu biti. Njyewe nageze kwiba isukari. Urumva? Nageze kwiba isukari. Ndara mu giti. Umva iyo story. Ndara mu giti. Noneho nijoro baza ngo nabonye. Nagiye kuba nkubonera ikintu cyitwa igisimba. Neza neza mwarasaba. Nako cyari gifite imisatsi nk'iyi ngiyi. Ubu ngo nk'igisimba. Iki? Ubu wandebye. Tujya kuzana umupanga. Ariko ubona mukagira ngo nta mugongo ufite. Uri umwana w'ejo bundi. Ndigomekera mu ntuza ndakurahira. Hakirananuka ashaka. Kugira ngo ni wowe ususa. Ejo nateze umumotari azasurira. None ubwo ngubwo ikintu kigiye gukurikira reka nani ibi ngibi ngo n'umuntu urenze ibiri cyangwa se ubushyire muri gahunda uzinduka ukime mu gitondo. Oya ndanayararanya se. Ubwo rero kandi ntabwo mbigutwaza. Nta kibazo ndirwanaho ibisigaye ubwo ndubuze kubitora. Ahubwo ikintu kiriho mu gitondo nzindure ndagiye ashobora kumbaza ko nzanye duke. Urumva? Ndi bugaruke nawe usanga ibindi wabitora. Ko mbona utabyuba nk'abandi bakobwa, nkabona wibere gusa. Ese urabona ndi muto? Izo rero ndikorewe. Ubu ngubu wasanga ari abarirwa bayikoraho. Nawe ushaka kurikoraho si ushaka kuba nkabo? Ushaka gukoraho mwareka. Oya ndaje ndagaruka. Maoni kamara nawe iyo kurugo rwa bosi bazo kusakuriza mari uraronse meze bite baje ngongeremo umunyenga yari kwishisha uragenda ugiye kuzanira abantu babaga bagacupa umunsi ukarinda wireba ukarinda bwira utagarutse none simeze bite noneho ko mwifumbase ndeba mwigunze none sikuzanye n'ukizi ariko amatuzi tuvuga. Niyo mpamvu se ndeba ako muyapani ndabona afitemo akantu k'agasitamina. Akahe? Hayi uko nagiye no ku isanta y'epfo bakanyumuta nzamukiye. Yego. Twebwe turi seriye turi uyu munsi byari mudore. Umunwa wumwe. Babwakira ikintu ndakoze mu kanwa. Seriye se? Biruka ka kandi keje kubandageze mu gihe kugira ngo uragaruka. Aye ndategereza. Uyu nawe ajya muri za runonka rotsa ibijumba dore byanyuma si byari bibi. Biri aho ngaho. Ibijumba mugani mwambwiye. Naragiye kunyikiriza ngo ikijumba. None waragarutse? Ariko musema kwera arabizi. Wicaro ngo yegere ngo. Wicaro ngegama. Harimo ibyombo turi. Wicaro wigirimo wegamye wewe. Wicara gutya. Gutya. Anje begere. Shaka agakarita uze wicareho mwa. Yanyu niri buhirire. Wowe ikintu nzanye. Shake n'agakaramu n'agakayoze tusoza fe. Ko mwishime iyo mubonye umuntu w'umukire yaje. Kamanze ndebe ko nta kumviriza inyuma y'inzu hose. Ibyo bumviriza sinzi yacu ndiyumva. Uratwumviriza. Cyava muri abize dukora ibyo dukora. Anyacyaro namwe uratwumviriza. Uzi ejo wagiye ukagenda nk'amahembe y'imbwa. Sha bahise bamamagara man, bahise bamamagara kuri banki ngo baranshaka. Kandi ndakubwira ngo ushyiremo imbaraga. Ikaramu kunda pakira. Ibintu ndakubwira ngo ubishyiramo imbaraga, utabishyiramo imbaraga imbere mu ikayi, andikira imbere mu ikayi. Umukobwa wacu. Ufite bangahe? Umukobwa wacu. Sine. Ibintu muvuga uba ugomba kuzabisubiramo. Umukobwa wacu Aho ndi kumva sine wamukabije mu kanwa kawe wamugabanyije kudutaramuguha. Abasaza be aratwubaha. Agira Kumugire vuba, mugire. Muramumaye se ntari no kumugusha. Uyu ari mu Butaliyani, ejo yateze indege izamugeza hano ejo kwa kane. Oya, twanavuganye nta kibazo, numva ibintu bimeze neza. Imbere mo imbere. Hari hasigaye mwebwe. Reka nimwe babyeyi be, nimwe mugomba kubiha umugisha. Ubutawutozi wari umwana. Oya, biba byanditse hafi, byanditse hano no gushyiramo sine, tugashyiramo jeri. Ukagakora nk'akantu kameze nk'akamvitation. Ndarongoye kabisa. Gerard, noneho ugasinya hano. Akantu kameze ubu tuba twangaho ubu. Banze mumbwire ibintu ngiye gusinyira hagiye ngo Suzi gusoma se? Singuyu, singuyu. Sine, na ino Gerard. Ugiye gukwa 2 miliyoni kubw'urukundo mukunda. Reba ukaza musomere. Ngewe Gerard, kubw'urukundo nkunda Sine, nemeye gukwa 2 miliyoni ndetse n'agahimbaza Nuko zaba 5, ndetse nako n'agahimbaza Sine, musyi ka mwene moto runaka. Ndetse n'agahimbaza musyi ka moto. Sinayikwemereye ireba se moto. Ireba nk'uruhinja rw'urumetisi rwo mu majyepfo ya Ethiopia. Noneho azaza ku itariki 40. Umurozi bwahari. Sinya, sinya. Gahari. Sinya gusa. Twebwe turakwemera cyane, mwohereze ya konte ma. Kabisa, ndabisinya. Kagaterefone. Mwepana, sinya hano, ushaka kutenza mushiki wawe ku nkuru. Uramumaye. Kora 2 miliyoni na moto ni iyanjye. Ikibazo bite ni ikihe? Moto ni iyanjye. Si wowe wayize se? Wahamanye. Uzayimwigisha ariko. Wahamanye, njyewe ibyo bya moto mbibamo. Ugomba njyewe. kuzayimwigisha. Sinya, sinya, biri gutinda. Ko nacyo ngiyi nayizanye, mfite ikibazo. Kanjye nkukubiteho umukono, yego, njyewe n'igikumwe ariko. Nta gikumwe, tugeze mu iterambere, ntabwo bagitera Ubwo ibiti. nta wino kugira ngo ubone byakomeye. Wowe urasinya he? Hano. Ubona byiburungushuye. Gusinya neza wagira ngo nibyo wigiye neza neza. Ubu umuhungu iyo mutamuhaye urwawe ubundi genda muhaye. Umuhungu ni rero ubaha rero udutsinzi cy'umutwe. Umuhungu ni umunyabwenge. Kanda akanyenyeri. Noneho Zana Nimero agakaramu tumuhe de compte. kode, zana muri ako karamu tumuhe kode. Shyiraho imwandikira. Ya, nta nimero de compte mugira? Ya ni kode yo kuri banki. Ni kode yo kuri banki. Ibyawe ubikoze byihuse buriya. Umuhaye da. Umuhungu gira gutya. Buriya yagiye kwiga ibintu by'igitaliyani. Nawe urebaho. Nanjye ni umugore wize niwe nashaka. Kera demokarasi. Dore aka ni agakode kabaruye mu mazina y'ababyeyi. Ni ukuvuga ngo ubu Sine kuri izi tariki 24 yabaye uwawe. Uraje utangire ushyuha. Nawe kuri 24 ejo azajya hano, ushobora guhita umujyana aho tugikeneye. Nta kibazo. Hanze induru yawe ya buri Akigera hano munsi ngo nje kureba nshaka Sine. nahita Sine nkamureba nkamutwara. Tariki nizi, nta nduru yawe nshaka ngo nje kureba Sine. Oya, ntabwo ari Usibye induru. guhagarara tukaguteza indabyo. Iyi moto se niko nisa nk'ayandi wari wazi? Wayibonye? Bwihengamye se? Wayigorora neza, gorora neza, uhitamo kontake sha, uhitamo kontake. Maso y'umumetisi. Arayizi, ejo bundi bwo mva. Yaranyigishije cya gihe. Yaratugonze ariko. Kizamara akanya batakikubuze yarahita ku muhanda. Yajya witwara neza Umurambo wawe batazakugonga. bazawusange hafi, nzawushyingura. Uburyo ukunda iminyenga z'ubu, ugiye kuzajya ugenda uri umutwe uri mu birere. Kuko ntacyanze kujyamo. Shyiramo neza, shyiramo neza, ukate uganisha iburyo. Uradutanze moto na miliyoni. Umukobwa ni mwiza sha, ariko Sine buriya Sine. Fasha. Bayiryo. Bayiryo hano. Oya. Jyaho. Oya, ariko ibisimbura mu Wicaraho, wicaraho buriya. Icaraho. Hitamo akakiya. Igira imbaraga ariko. Aha, umwana amaze kumenya. Turaje rero, tugiye kuba tugiye. Mwebwe nta kibazo, akanyenyeri namaze ugakanda amafaranga yagiye. Kadusimbukira. Jesus is Lord. Yemwe kwa Richard. Ibi ni ibiki? Undi haherukamo amacupa se y'inzoga. Harimo akanyundo. Usi ibi ni ikinywa kabya. Ahantu se ubu habaye abantu we. Abantu none baba baranowuriye ubundi abantu bamwundagaruka mbona umukobwa nkaba ndeba ngarutse nta simuhasange. Meze gute? Biriwe neza nawe? Ni byiza. Meze neza. Wa mukobwa twarakundanye ariko bambwira yuko aba hanze y'igihugu. Wowe ukundanye na Sine? Twarakundanye. Mwakundanye ryari se? Muri ino minsi mikeya ari umusore nzi bakundanaga wo mu diaspora. Naraje ndabaza bambwira ngo baratandukanye. Ntibagikundana. Ndavuga nubwo rero nanjye nafatiraho kuko nanjye muri iyi minsi namaze gukura nanjye nari nkeneye umugore. Mbese wari ufite amakuru ahagije? Amakuru ahagije se wakura ahandi hatari kuri basaza be n'aya? Reka nkubwire umusore wayobye. Nayobye gute se? Umukobwa naramukoye ngo nayobye ngo ngwiki? Njye natanze miliyoni zanjye 2.5. Nanga moto yanjye ukaba uri kumbwira ngo nayobye gute? Ni bande se imiryango yese basaza be? Nese waraje wenyine mwicara murandika urabahereza baragenda. Umva umukobwa twaravuganye kuri telefone ariko twaravuganye ambwira ni Sine naramwiyumviye. Uzi Sine igihe amaze? Sine yarashatse yaranabyaye. Nese ushaka kumbwira ko twavuganaga ariko umugabo we? Yabwo ntago ari Sine ahubwo Richard ubwo sinzi ukuntu baba barabikoze kuko ibyo bintu ntago njye mbizi. Ntago mbyumva. Mfite na gitansi njyewe narasinye amasezerano ndishyura amafaranga ngo ntabwo byumvikana nanjye uko mbizi njye nzi ko Sine. Njye ikintu cyabayeho bambwiye nuko nta phone nzanye ahubwo mba nkweretse. Unyereke amafoto y'ubukwe cyane ngo n'umwana. Nese ushaka kumbwira ko yanabyaye? Ego baba. Ahubwo umve nkubwire tekereza kabiri. Bamusama kweri byagenze gute bari hehe? Mbwira ahantu wabashyize. Kumbaza ngo bari hehe kandi ureba ngiye nje kureba Sine bari bambwiye ko uyu munsi araba yavuye mu Buyapani. Bambwiye ko akorera hanze asigaye ngo aniga urumva ndavuga ati umukobwa ni uwo nguwo. None ndaje nsanga ahubwo nta muntu ukiba aha ngaha. Ahubwo umve nkubwire. Nese ushaka kumbwira mve nkubwize n'ukuri. Kura y'amaso jya gukurikirana ba Richard ariko ba Richard umenya baratekereje cyane. Ntabwo byumvikana. Ibintu babitekereje gute? Nese ukambwira ko amafaranga yanjye bayarira ubusa moto yanjye yagiye hejuru ya Richard na Muyapani. Umukobwa ngo yarabyaye. Kandi yarakoze n'ubukwe. Ahubwo se bukoze uri hehe? Ngiye shana nabaga nibereye hanze nabaga ndi mu bintu bya business ubu nibwo nari mfashe gahunda yo kuba nazana umugore. Business irarangiye jya gushaka undi mukobwa kandi wumva utuje ntugume no gutesha. Ntago nazongera no gukunda ntago ibyo bintu bibaho. Ahubwo ntago ibyo bintu mbyumva keretse babafunze bakabamara ntago nabyemera. Ndumva ufite stress. Ibintu mbwe nta nubwo nabyemera ntago ari byo. Oya bye nawe ariko ntago byumvikana umbwira gute se yuko ngewe nshobora guka umukobwa nkamubura. Miliyoni zanjye 2.5 moto yanjye iragiye ibyo nakoreye byose se byaba bipfuye ubusa. Ntago byumvikana aba bahungu byanga bikunda udufaranga duke nsigaranye ngo mbe mbahige nanjye mbafungishe.